icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri bo 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Bose bari hamwe baboneje amatabaza yabo biteguye umukwe. Ariko umukwe aratinda, bose batangira guhunikira. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, umukwe araje, umukwe araje, umukwe araje, umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya oya oya, ntiyadubwira twese, ahubwo nimujye mu bahanzi muyigurire, nimujye mu bahanzi muyigurire. Basohoka gusanganira umukwe banezerewe. Ariko abapfu bo bahise bajya mu bahanzi kwigurira yabo mavuta. Abapfu bagiye kugura gukaraza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe. Umukwe yinjirana nabo mu birori banezerewe. Baranesheje. Data yabasezeranije, mwarakoze cyane, Imana yo mu ijuru umugisha. Barahamagara bati nyakubahwa dukingurire. Barakomanza urugi cyane bavuga bati dukingurire nyakubahwa, twaragukoreye. Muvuye he? Kwanyugura amavuta andi yari yadusime, none turayazanye mu byeyi. Abana bingaye imwe, igihe cyatakaye nikiba kigaruka. Ndababwiza ukuri ko mukwe niyaza azakingura urugi. Tubabarire bwa mbere ubwayo ko ngiye mutambabariye. ese ko amatabaza yari yatumye tukajya kugura. Muhore mukenya amatabaza yanyu ahore yaka, ukimwebwe yabazimanye. Mubyeyi rwose tubabarire, igihe cyatakaye ntabwo kiba kigarutse. tubabarire ntabwo tuzongera. Ko muri biraranditse ngo nimuze umunsi n'igihe umukwe azazira. Ibyo byarahanuwe, ntabwo twabimenye. Nimugende mwabana bingaye imwe, nimugende. Birababaje, birababaje. Amatabaza ntabwo twabaye maso, bari bayaboneje, ariko kuko igihe cyatakaye ntacyo bibamariye. Biteye agahinda.